Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action ushaka kuba umusirimu, gana Action. Muraho neza, muraho neza, muraho neza. Iyi ni Action College nk'uko mubimenyereye, nk'uko musanzwe mutuzi. Twagarutse, nagarutse nka mwarimu w'amategeko y'umuhanda, nkaba nitwa Aime, nkaba ngarutse mu mategeko y'umuhanda nk'uko bisanzwe. Mba mpari ku bwanyu, mba mpari, Action College iba ihari nk'umubyeyi, twese turahari ku bwanyu. Ni karibu, ni karibu, ni karibu ku mashami yacu aho turi hose. Bamwe barahazi, ariko ushobora gusanga utahazi, uba uri kuri YouTube gusa, ariko kandi YouTube hari ibyo ushobora gusanga ntari buze kuguha, ariko uhageze, ariko nabyo nzabiguha, ariko ikibazo ni igihe uzaba uzategereza. Ariko turahari, tugane aho turi ku mashami yacu, aho dufite ishami, nkwibutsa ko dufite ishami muri CHIC mu mujyi, tukagira ishami Kicukiro, tukagira ishami i Remera, tukagira ishami Nyabugogo, tukagira amashami mu ntara mu majyaruguru, aho dufite ishami Musanze. Abanyamusanze mutugane muri ya etaje ya yindi, mutugane. Aba bo mu majyaruguru, ab'iburengerazuba, sorry, ab'iburengerazuba namwe i Rubavu turahari, ab'iburasirazuba namwe i Kayonza turahari, abo mu ntara y'amajyepfo namwe twarahageze, sinzi niba mwarabibonye, mugere i Muhanga muradusangayo. Hari kandi nanone Kabuga naho turahari. Aho hose ni mwebwe twaziye kugira ngo tubafashe kugera ku ndoto zanyu, tubafashe kugera ku nzozi mumaze iminsi murimo kurota. Najya kera najyaga ndota ntwaye imodoka nkagira ngo nayitwaye koko, bwacya nkasanga ndacyaryamye, ariko ubu ngubu nsigaye imodoka ndatwara. Ubu tugeze ku rwego rw'uko n'indege tugiye kuzayigisha mu minsi iri imbere, ariko turahari ku bwanyu. Yes, ni karibu rero. Uyu munsi tugiye kureba amategeko y'umuhanda, ariko si yonyine. Mwibuke ko dufite n'indimi. Hari abantu ushobora gusanga bashaka kwiga indimi zitandukanye, bashaka kwiga amasertifika atandukanye, abashaka kwiga imyuga za mekanike, guteka, kudoda, guca inzara, ibyo byose birahari. Dufite no gukora amasabune, nabyo turabifite. Hanyuma ni karibu. Uyu munsi rero ngiye kubigisha akantu abantu bajya bakunda kugonganiraho n'abapolisi mu muhanda, ngo urumva ngo banyandikiye ngo nari mpagaze. Yes, wari uhagaze nyine, none se kuki wari uhagaze nyine? Ariko ntabwo wari uzi impamvu wahagaze, cyangwa se ntabwo wari uzi uburyo wahagazemo, ngo bakwandikiye uhagaze umwanya munini, cyangwa se ntabwo bakwandikiye ngo uriya bamwandikiye, ngo ariko uriya ntibamwandikiye. Ni uko utazi impamvu bamwandikiye. Nibyo tugiye kureba aha ngaha, nk'uko murimo kubona muri taburo yacu, ko tugiye kureba guhagarara umwanya munini no guhagarara umwanya muto bitandukanye hehe. Kuki uriya bamwandikiye wowe ntibakwandikire? Kuki wowe bakwandikiye uriya ntibamwandikire? Nibyo tugiye kurebamo. Hanyuma rero guhagarara umwanya munini no guhagarara umwanya mutoya bitandukanye hehe? Batangira rero hano batubwira ngo guhagarara umwanya muto bivuga iki? Ni gute umuntu ahagarara umwanya mutoya? Guhagarara umwanya muto bivuga igihe cyangombwa ikinyabiziga kimara gihagaze kugira ngo abantu cyangwa ibintu byinjire cyangwa bisohoke mu kinyabiziga. Guhagarara umwanya muto bivuga igihe cyangombwa, igihe kiri ngombwa ikinyabiziga kimara gihagaze kugira ngo abantu cyangwa ibintu byinjire cyangwa bisohoke mu kinyabiziga. Ni igihe kiri ngombwa. Ikintu kiri ngombwa muri kubyumva nyine ko ni ikintu gikenewe, niba ari ngombwa nyine. Mu gihe hano bahita batubwira no ngo guhagarara umwanya munini bivuga iki? Ngo bivuga igihe kirenze icyangombwa ikinyabiziga kimara gihagaze kugira ngo abantu cyangwa ibintu byinjire cyangwa bisohoke mu kinyabiziga. Igihe kirenze, igihe kirenze icyangombwa, bivuze ngo ni igihe kirenze igikenewe ikinyabiziga kiba kimaze gihagaze kugira ngo abantu barimo cyangwa ibintu birimo byinjire cyangwa binjire cyangwa basohoke cyangwa bisohoke. Ubwo tubihurije rero byaba bitandukaniye. Guhagarara umwanya muto no guhagarara umwanya munini bitandukaniye. Guhagarara umwanya muto batubwiye ngo ni igihe cyangombwa, mu gihe guhagarara umwanya munini baratubwiye ngo ni igihe kirenze icyangombwa. Urugero, reka dufate urugero, tuvuge utwaye ivatiri, cyangwa se nshobora kukwandikira utwaye ivatiri uhagaze hariya iminota 2 gusa, iminota 2 nkakwandikira ko uhagaze umwanya munini, nyamara mu kanya navuze ngo ugasanga weho wagiye kujya kubwira mugenzi wawe ngo ngiye banyandikiye ngo mpagaze iminota 2 yonyine, ngo nyamara ngo hari ifuso ngo ari hamaze iminsi 2 ngo batandikiye. Yego, weho wari uhagaze igihe kirenze icyangombwa, Undi yahagaze igihe kirenze icyangombwa. Wowe uhagaze igihe kirenze icyangombwa, undi yahagaze igihe cyangombwa. Urugero nibyo nari mvuze rero, ngo utwaye ivatiri, uraje utwaye inshuti yawe, uramuzanye, umugejeje aho ngaho, inshuti yawe ivuye mu modoka yawe, akinze umuryango, arigendeye. Ugumye aho ngaho, nimba uri kuri WhatsApp, nimba uri kuri telefone, ntago mbizi, ariko igihe yamaraga gusohoka, ikindi gihe warengejeho ntago cyari ngombwa, ko sicyo cyakuzanye. Icyakuzanye kwari kugira ngo uwo muntu avemo. Akimara kuvamo agomba guhita ugenda, ubwo ukaba uhagaze umwanya mutoya. Guhagarara umwanya rero, ukaba uhagaze umwanya mutoya, yego, ariko iyo urengeje igihe kingana gute, niyo aba ari amasegonda, ayo masegonda ntabwo ari ngombwa, uba wahagaze umwanya mutoya, umwanya munini. Afande rero yaje agasanga ivatiri yawe irahagaze, ariko agasanga nta kintu kirimo kwinjiramo, agasanga nta muntu urimo kwinjiramo. Wenda wigiye gufata agacupa hariya cyangwa se wagiye kunywa, kandi utwaye birabujijwe, ugasanga wagiye kugura wenda jus hariya muri butike, azakwandikira kuko ntago imodoka yawe yari irimo kujyamo ibintu cyangwa se hari umuntu wari urimo kuvamo. Wahagaze umwanya munini, wahagaze umwanya utari ngombwa. Ariko naguhaye urugero, ngeze kuvuga fuso, bazanye fuso, bayizanyemo ibintu byuzuye bigeze hejuru iriya, bakavuga ngo nyipakurure ndi umwe. Urumva nayipakurura igihe kingana gute? Kandi ngo hari n'ibintu biri hariya muri salle ngomba gupakiramo nkabisubizamo ikabitwara. Ibyo byose urumva nzabimarana igihe kingana gute ndimo kwipakira ndi umwe? Bishobora kuntwara iminsi 5. Iyo minsi 5 nkirimo gupakurura, iyo minsi 5 nkirimo gupakiramo, iyi modoka izaba ihagaze umwanya uri ngombwa, kuko hari ibintu bigomba kwinjiramo, hari ibintu bigomba kuvamo. Iyo fuso rero, umuyobozi nusanga batamwandikiye, ntuzavuge ngo kuki we batamwandikiye, kuko aracyari mu mwanya mutoya, kuko hari ibirimo kwinjira, hari n'ibirimo gusohokamo. Ibyo nibyo bita rero guhagarara umwanya munini cyangwa guhagarara umwanya mutoya. Rero tujye tworohereza abayobozi cyangwa se abakozi bafitiye ububasha, mu gihe bari bahageze, umenye ngo ni ryari ngomba guhagarara umwanya munini, ni ryari ngomba guhagarara umwanya mutoya. Ese ahangaha ngiye guhagarara umwanya munini biremewe? Ese ahangaha ngiye guhagarara umwanya mutoya biremewe? Ese ubundi ntabwo muzi ko tugira n'ibyapa bibuza guhagarara umwanya munini, umwanya mutoya? Muri Action College nimuhagera nzabereka ibyapa, tuzabereka ibyapa bibuza guhagarara umwanya munini n'ikikubuza guhagarara umwanya mutoya. Iyo myanya yose tumaze kuvuga hari ibyapa biyibuza. Icyapa kibuza guhagarara umwanya munini, icyapa kibuza guhagarara umwanya mutoya, n'imirongo. Hari n'imirongo nayo ibuza guhagarara umwanya munini n'umwanya mutoya, nayo tuzayiga. Dufite igitabo ibyo byose biba birimo, tukabisobanura, tukabibereka ku kibaho buri kimwe, ku buryo uva mu ishuri uvuga uti amategeko y'umuhanda ndayazi, ubu ikosa nakora naba ndyirengereye ku giti cyanjye, naba mbikoze mbizi, atari ukuvuga ngo birantunguye. Hari igihe ugenda ugasanga umuntu arahagaze, yarangiza bamara kumwandikira, bamubwira ngo kuki uhagaze, kuki wakoze ibi ngibi, ngo ntabwo nari mbizi. Wagannye Action College ko tuhari, tukagufasha, tukakwigisha, ukamenya amategeko y'umuhanda, ko kwirinda biruta kwivuza. Kwirinda biruta kwivuza. Aho kugira ngo uvuge ngo ngiye ngo ijoro rimwe ngo gishobora kugenda ngo nkatomboza ngo nkabigwaho, ngo 12 yanjye si icy'ingenzi, si uko nabonye provisoire. Yego wabonye provisoire, yego, ariko wibuke ko ejo bundi barakwandikira kubera ko uriya murongo ntiwawusobanukiwe, barakwandikira kubera ko kiriya cyapa ntiwagisobanuriwe, bakwandikira 25, wari gutanga makeya. Hano iwacu muri Action College tukagusobanurira byose ukagenda ubizi, ariko bazajya bakwandikira 25, 25, nibimara kugera ku 800,000 nibwo uzaba umaze kumenya amategeko y'umuhanda. Ariko ushobora gusanga uyafite. Ariko nimba ibyiza ni uko mwaza mukatugana, ariko haba harimo no kubagira inama. Mwarimu aba ari n'umujyanama w'abanyeshuri cyangwa se w'abantu. Ni karibu rero, Action College turahari ku mashami yacu twababwiye hirya no hino, tuzabafasha kandi buri kimwe cyose kirahari. Icyo mwifuza kutubaza cyose kirahari, mutubaze, mutwandikire. Dufite imbuga nkoranyambaga, dufite ama YouTube, dufite ama Instagram, dufite ama Facebook, mutwandikire muduhe ibitekerezo. Kandi nanone dufite na candidat libre. Ejo bundi abantu baratsinzwe, nari nabyibagiwe. Abantu ejo bundi baratsinzwe, babuze za diplôme. Isomo wiga iryo ari ryose cyangwa se combinaison wigaga iyo ari yo yose turazifite. Muze tubahugure, umwaka utaha ushake diplôme, ujye mu bandi bantu nawe bafite diplôme kandi twinjiye muri kaminuza. Ni karibu, combinaison iyo ari yo yose turayifite, muze mutugane hano iwacu muri Action College. Murakoze rero, ni karibu mutugane, nk'uko nari ndimo kubabwira, nk'uko natangiye mbibabwira, mu mashami yacu dufite hirya no hino, mutugane. Ku mbuga nkoranyambaga zose mutugane, mugereho murebe, tuzabafasha kandi twiteguye kubakira. Ni karibu, murakoze cyane, kandi umwanya wa nyuma mwaduhaye ni ingenzi, ni iby'igiciro, kandi tuzishima, kandi tugiye tuzaba turi no kumwe mu gihe tuzaba tunafatanya. Ni karibu. Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action ushaka kuba umuseremu, gana Action.